tujya kwakira umunyarwenya witwa Pirate mu mwakire nk'umuntu wa original. Ladies and gentlemen, put your hands together for Pirate. Ikintu nkundira rigani ni kimwe. Arahagurutse aravuga ngo ntago aravuga amagambo menshi. Ariko avuza amagambo. None rigani agira amagambo wagira ngo yavutse mu gihe cy'intambara z'ubutita. Okay, murakoze cyane. Hari ikintu nababwiye ubushize turi kujyana. Vugira ngo amena. Mwebwe turi buze kuza kujyana. Narababwiye nti mu Rwanda nta bakomediye tugira. Ntabo nukuri uhuhe uzuhe. Kuberako ubusanga umuntu yitwa Fari Merci, Jafet Impazimaka, ugasanga umuntu yitwa Kibonke, ayo na amazina y'abantu uza koko. Uzi kwajya naba motari. Ariko itoreze nkubwira amazina yanjye none twagiye. Tega amatwi witonze please. Twagiye. Njye nitwa international comedialiste, Pirate Ministri wa Magendu. Guturuka muri ministeri ishinzwe gucugusa inkoro no kurengera igifu minikwi umwana wize igifaransa akagiraho bamubwira ngo there is no school ahead kikoke epriche que toi devia sometre sir image masse equipe nyoko taganye je suis très fierté on prend la chèvre quand elle hebebe ujya gufatire na yifata igihebe ah twagiye twikomereze na burake hari ikintu nazanye ubushize ubushize twaririmbye igifefeko abantu mubyibuka muri ubushize twaririmbye igifefeko twagiye Igifefeko ubundi ufata ijambo ry'ikinyarwanda ukaricurika niba ushaka kuvuga ibyishimo ukavuga ibyimoshi wabyumvishe niba ushaka kuvuga umutima ukavuga umumati kuvuga ngo ndagukunda ukavuga ngo ndakundako twagiye n'indirimbo rero mu gifefeko twagiye tuza amatwi twagiye wa usi wenge ukunda ku nkanasu ona nana kimi yo vero nzama tuzatu ona nana Como sayeti manyijo maisi yorimbana Gwani nabandi siha wo wiyuriha Mbawas baby nisango Ya o nuka junganya Sepa jene zisano Sagunziri nda masako Oya ninazi Funga mso manga kunaba Ya o ninazi Isoli yu mabiba vola Seti, seti Hoy najya nkuze si ah seti seti ah ni wowe saku nomba baby ni sango ya o nukajunganya je ne sais pas zisano sagunzirinda masako ya o ninazi Goye yaze nginkumuzi sa ah iyo ngeze mu nzizo iyo tsabye umutama forusima onana niweza mwi Mora ndisi hakuvima tengiman watanjaza kure onana komsa yeti manyijo maisi yorimbana okay twagiye amashime cyane cyane kuri pirate none ore kanze mbereke ahubwo akugira ngo nze kubasetse mwebwe ahubwo muri kunteta ndi kubareba nkahita nibaza ikibazo nk'icy'umwana wa Ndikubareba nkahita nibaza ikibazo nk'icy'umwana wa kwizigira Jean Claude yibaza buri gihe cyose yafunguye radio agasanga ise ni uri kwamamaza Pampex. Okay. Noneho navuye I Musanze ndikuza mu ntuzi ndikuza hano I Kigali. Ndi muri bisi nari ndi kumwe n'umugore ateru ya kana. Maze kugaterura arangije akana kahita karira uwo mugore ahita kanyaka maze kukanyaka ahita mitamubaza se kubera icyo akana kariza ahita nsubiza ngo buriya kuva na kera na kare kano kana kanye gatinya imbwa